abikorera mu Rwanda batangaza ko guverinoma y'u Rwanda igenda igirana n'ibindi bihugu amasezerano ajyanye n'ishoramari n'ubuhahirane. Aya masezerano muri rusange ngo akaba akomeje gutanga umusaruro mu mikorere yabo. Aya masezerano kandi ngo afite uruhare mu iterambere ry'ubukungu bw'ibihugu muri rusange. Adams Kwizera yaduteguriye inkuru irambuye. Ibi biravugwa mu gihe Leta y'u Rwanda ikomeje gusinya amasezerano mu bihe bitandukanye n'ibindi bihugu mu nzego z'ubutwererane hagati y'ibihugu byombi, uburezi, ubucuruzi ndetse n'ubuhahirane. Ku ngingo y'ubucuruzi n'ubuhahirane niho u Rwanda rugaragariza ubushake bwuzuye mu gufungura amarembo ishoramari mpuzamahanga, ibigira n'uruhare rukomeye mu kwagura imipaka abacuruzi barwo. Benjamin Gasamagera ni umwe mu bikorera bakorera ubucuruzi bwabo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ahamya adashidikanya ko imibanire y'u Rwanda n'ibindi bihugu itanga umusaruro ufatika ku bikorera bo mu Rwanda. Bigeze kuri trade, ku bucuruzi, ngira ngo abikorera bibareba mu buryo bw'umwihariko. Na bihita rero biduha amahirwe menshi, kuko akenshi usanga muri ayo masezerano haba harimo korohereza ibicuruzwa bivuye mu Rwanda, ndetse rimwe rimwe hakaniyongeraho ko kubisonera imisoro. Urumva ni ikintu cyiza cyane kubikorera, ariko biduha wenda n'umukoro. Ikiba gisigaye ni ukubaka ubwo bushobozi bwo kugira ngo uhaze iryo soko, ndetse ukubaka n'ubumenyi. Mu myaka 30 ishize guverinoma y'u Rwanda yiyemeje gufungura amarembo abagana iki gihugu, ariko kandi bikanajyanirana no kumangira abaturage bacu bakina gukora ingendo zambukiranya imipaka kugira ngo babashe koroherezwa muri gahunda berekejemo. Aho kugeza ubu umuturage ufite pasiporo y'u Rwanda yemerewe kugenda mu bihugu 67 bitagombye ko asaba visa. Kuri Malik Karima asanga yari amahirwe abanyarwanda badakwiye gukerensa by'umwihariko abacuruzi. Amahirwe turayafite mu by'ukuri ni ukumenya ukuntu tuyakoresha kandi neza. Brazil iri mu bihugu bikungahaye cyane mu bintu bigendanye n'ubuhinzi yewe n'ubworozi. Ukabuzi ko mu Rwanda dutunzwe cyane n'ubuhinzi n'ubworozi. Ubuhinzi rero kubera kugira igihugu kinini kandi banabigizemo kimwe mu kibinjiriza amadovize, twebwe twareba ibyo tuvanayo. Gusa abakora ibikorwa by'ubucuruzi nyambukiranya mipaka basanga ku ruhande rw'abikorera hakenewe ubukangurambaga bwihariye mu guhiturwa kwitabira kubyaza umusaruro aya mahirwe. Ese turabyumva? Ntabwo turi benshi babyumva, kuko nta biganiro bihagije byari byakorwaho. Yego, hatangiye amahugurwa, ariko hakeneye ubukangurambaga. Ese bikorwa bite? Ubwo hakenewe ingendo shuri, ubwo ngira ngo turongera tukangurire PSF kongera kuba twakongera tukishyira hamwe tukajya tujya muri izo ngendo shuri aho abayobozi bacu bavuye, natwe tukaba twajyayo kugira ngo turebe icyo noneho twashyira mu bikorwa mu byo bimaze gusinywa. Abikorera bagomba kumenya ko noneho igihugu cyabo kibimo kubashyira ku rundi rwego. Barimo gukina mu yindi ligue, barimo gukina rwose mu yindi ligue, batangire bitegure, bashyiremo ingufu, kuko birasaba ingufu. Ariko iby'ingenzi barabifite, kuko icyo gihugu kiba kizeye igihugu cyacu nuko kiba cyabonye yuko ibyo bintu bishoboka. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambassador Olivier Nduhungirehe agaragaza ko amasezerano nk'aya asinywa hakurikijwe n'amahirwe yihariye ari muri ibyo bihugu, kandi ibyo ngo ni ibikorwa hashingiye ku kwagura amahirwe abashoramari hanini. Nk'ibyo bihugu by'ibirwa byo muri izo nyanja biba byarateye imbere cyane cyane mu byerekeye ubukerarugendo. Natwe rero turi igihugu giteza imbere ubukerarugendo, byadufasha kugira ngo tumenye turebe aho bageze, ibyo baturusha tubyigireho. Hari iby'ubucuruzi, kureba ko abacuruzi bacu bagira amahirwe muri ibyo bihugu. Hari byinshi cyane dushobora gukorana n'ibyo bihugu byose. Ambassador Nduhungirehe kandi agaragaza ko Leta y'u Rwanda izakomeza kwagura amarembo abaturage bayo nka kimwe mu bizagira uruhare rukomeye ku iterambere ry'igihugu. Hari ibihugu twagiye tugirana ayo masezerano yo gukuriraho visa kuri izo pasiporo, bikaba rero bifitiye akamaro Abanyarwanda kuko bibafungurira amarembo. Kuko Abanyarwanda ntabwo ubu ngubu bumva ko bagomba noneho kujya mu bihugu bimwe bya bindi twari dufitanye umubano kuva kera, ariko hari n'ibindi bihugu bishya, navuga ibihugu bishya tutari dusanzwe dufitanye amasezerano. Rero bashobora, Abanyarwanda baba bikorera n'abandi bashobora kujya, ndetse n'abanyeshuri
bashobora kujya gushaka amahirwe muri ibyo bihugu ndetse nabo abaturage b'ibyo bihugu nabo bakaza mu Rwanda. Rero u Rwanda rurakomeza rwagura amarembo kandi ni ibintu byiza kuko iyi si turimo igizwe n'ibihugu hafi 200 kandi kera wasanga tugirana umubano n'ibihugu bimwe gusa. Rero ni byiza yuko dukomeza kwagura amarembo ari byo bizaha amahirwe abanyarwanda ndetse nabo banyamahanga bwo kuza gusura u Rwanda ndetse no kurushoramo imari. Tariki 21 Werurwe 2018 mu Rwanda hasinywa amasezerano n'isoko rusange nyafurika. Ku ruhande rw'u Rwanda ni isoko byagaragaye ko ririho amahirwe yo kwaguraho ubucuruzi ndetse no kwakira ishoramari mpuzamahanga binajyana n'uburyo bwo gukuraho viza kubinjira mu gihugu. Ubwo umukuru w'igihugu Paul Kagame yatangizaga ku mugaragaro inama iherutse y'ihuriro ry'isoko rusange nyafurika Biashara Forum, yagaragaje uruhare rwa za leta mu guha umwanya abikorera binyuze mu kuborohereza mu bikorwa byabo by'ubucuruzi nyambukenya mipaka. Over 30 countries are now participating in the ibihugu birenga 30 kugeza ubu nibyo bibarizwa muri iyi gahunda y'ubucuruzi bw'isoko rusange. U Rwanda rukaba rwishimira kuba mu ba mbere binjiye muri iyo gahunda. Guverinoma zigomba kumva neza uruhare rwazo mu gushyiraho uburyo bworohereza ubucuruzi, harimo ubw'ingenzi nko gukuraho uburyo bwose bubangamira ubucuruzi n'ubuhahirane, ahubwo hagashyirwaho ubworoshya ubucuruzi n'ingendo nyambukiranya imipaka. Remain a priority as well as facilitating cross-border movement. Ubufatanye bw'u Rwanda n'ibindi bihugu mu rwego rw'ubucuruzi n'ishoramari hanini bushimangirwa n'umubano u Rwanda rwubatse n'ibindi bihugu mu bya politiki na diplomasi. Cyane ko kuri ubu u Rwanda rufite ambasade 49 ziruhagarariye mu bihugu 147 n'imiryango mpuzamahanga itandukanye ndetse n'ubutumwa buhagarariye inyungu zarwo ku rwego rwa za konsira 37 mu bihugu 17. Mu gihe mu karere no mu miryango mpuzamahanga, u Rwanda ari umunyamuryango w'imiryango mpuzamahanga 201 ndetse n'ibihugu 45 bikaba bifite ambasade zabo i Kigali nka kimwe mu bishimangira uwo mubano ndetse n'ubufatanye butajegajega. U Rwanda rwubatse n'ibindi bihugu. Adam Squizera, Televiziyo Rwanda.